Yes rero bakunzi bacu dukomeje kubashimira uburyo mukomeza kubana natwe tubutsa ko utirakane subscribe igihe cyawe ni ikinguza muri ya mugari w'Isano Media. Uno munsi na makuru tubazaniye ashyushye kandi meza ku bafana b'ikipe ya APR FC, aho afande Mubaraka Muganga yasuye ikipe ya APR FC mu myitozo aganiriza abahungu ndetse bamwizeza yuko ku munsi w'ejo kwa gatatu bazagaragaza intsinzi kandi hambaye ku ikipe ya Bugesera. Ibi ngabo bivuze nyuma y'uko ikipe ya APR FC itari mu bihe byayo ndetse ko n'imyitwarire yayo imbere y'abafana itashimishije abafana, nubwo iri gutsinda ariko igatsindira kumvika, ukabona yuko ahazaza ho mu mikinire yayo hacumbagira cyangwa se hagenda bigura intege. So rero ibi ngibi byagizemo RBA abazi urubuga rw'imikino nabo bagize icyo batangaza nyuma y'isura rya afande Mubaraka Muganga ikipe ya APR FC mu mukino wa gishuti. Kadukomeze tubane namwe. Kunzi ba APR Football Club baza ku kibuga bashaka ibyishimo, ariko ntabwo murimo murabibaha uko bikwiye. Iryo jambo uraryanariza by facts, urazana nyine ibimenyetso amace kuki badatsinda amace kuki batsinda badakonvenka. Murabyumva, abafana nimwe mukwiriye gutuma baza ku kibuga kuko nimwe mubaha ibyo byishimo. Ubutumwa bw'ibyo babifuzaho murabyumva neza ko ari intsinzi, mu byerekane kuri uyu wa gatatu ejo mukina na Bugesera Football Club kirarana bafite ku munsi w'ejo. Ubutumwa impamvu nabwo hano tubusesengure by facts. Abakunzi ba APR FC baza ku kibuga bashaka ibyishimo ariko ntimuri kubibaha uko bikwiye. Yavugaga iki? Reka tubanze duhere kuri fact wa mugani wawe. Yego. APR imaze gukina imikino 6 ya shampiyona. Yego. Imaze gutsindamo ibitego 4, harimo 2 bya penalty, igitego kimwe cyo batsindaga Vision, akazamo igitego kimwe cyo kuri Gasogi ndetse n'igitego kimwe cyo bundi batsindaga ikipe ya Muhazi. Igitego batsindaga Gasogi ahubwo ko Vision ne batsinze penalty 2 na kimwe cyo kuri Gasogi. Waruvuze Vision. Kandi Vision ni 2 bya penalty. Nibyo nari mvuze. Oya, kimwe cyo kuri Vision waruvuze kimwe cyo kuri Vision kandi kimwe cyo kuri Gasogi. Ayo ubwo nari ni. It's okay. So niba rero APR ishobora gukina match 6 igatsinda ibitego 4 ntibikeya, nta nubwo mba ko harimo n'impuzandengo y'igitego kimwe kuri match. Byibura umwengo ni 6 bigabanyije ko wenda hari match batatsinze ariko byandi bakora by'icyo bita average, kavuga ati ni 6 mu mikino 6 wapfa gumirizwa bati kimwe n'igike ukurikije amakipe amaze gukina ukuntu atari n'amakipe yenda y'ibigugu. Uhita ibero tangira gutekereza ko atari ko none se niba izo match zari Muhazi, Rutsiro, Vision, Gasogi, Etincelle ndetse n'ikipe ya Gorilla, aho ko habonetse 4 muri match 6, none hakaba hagiye kuza phase irimo Bugesera, AS Kigali, Polisi, Rayon na Kiyovu nayo ntawamenya muri bari nkuru ntawamenya. Bwana tugende duhagarikiye kuri Rayon, izo enye ziri imbere duhagarikiye kuri Rayon. Bugesera ushaka kwisuzugura kuko itari kwitwara neza, wenda tubare ko kwitsinda birashoboka, ariko bitandeba nkavuga ni hari ingingo nawe ari mu mazi abirari mu myanya itari nabi, nawe arabizi ko anytime bitagenze neza anakwirukanwa pourquoi pas atafunga deta akabati match ni match yo gushaka resultat. Biranavugwa ko hari ingingo ngo bashobora kuba bamuteze match 3 cyane haherewe kuri ya APR. Yego, banashyira mu mboni haherewe kuri ya APR 3 ngo yazitsindwa rwose, ahubwo APR ni ya kabiri. Mwango ya mbere yari yo kuri Vision aratsindwa. Mwango ya kabiri ni ya APR. Ano bikomeye cyane na Muhazi, gatatu ya Muhazi. Aho rero bikomerera nihe iyo ikipe imeze kuri ya ari ugupfa no gukira, ari cyo bita do or die kuri iyo match kuri ari igihiza ikizirika match ukabona bashoye kwikoraho resultat nziza. Nge nibuka match ubwonko buri conserva nka match APR yabaga ikomeye yo kubwa Badir ikajya gutsinda Bugesera igitego cya Casemiro cyo ku munota wa nyuma, match yagoranye cyane yangu murabyibuka cyane. Turavuga Bugesera si kera nejo bundi yari irimo iratsinda Rayon Sport muri demi finale ya Peace Cup cyane.
you never know, ntabwo ufata match ngo yarangira kuko hari ikintu APR ifite cyo kuba twabigarutseho bushize, ifite ikintu cya stereotype, ibintu byayo birasomeka, biragaragara, ubona icyo batangiye, uburyo bari kwanima naho baza gusoreza mu mikinire, ku buryo gutsinda kwayo saba nyine ubona bigoranye kwa, ntabwo umupira utembera byoroshye, iyo fluidite ngo ni kipe irayobora umukino easily, uburyo possessing, uburyo iremo amashance, kuko ngeranyije na mukeba wayo tuza kugarukaho nanone ya Fande Haji yabigarutseho. yego Mukeba we niba hari ikintu ubu ngubu afite cy'ikibazo, ahubwo Mukeba ni ukuba ari gusha ibitego byinshi nyamara yageze imbere y'izamu inshuro nyinshi. yego Icyo kintu Rayon Sport iragifite. Rero ishobora gutera byibura mu izamu rya opponent nk'inshuro nk'esheshatu igatsindamo ibitego bibiri. Wumve ngo Bagayo kabafesinze gardien 1-on-1, Fonganye bafesinze gardien 1-on-1, basa n'abafesinze izamu agatera bari inyuma ari situation ya 1-on-1. Rayon Sport ibashyizemo bibiri, Rayon Sport bakurekwemo nk'umutwe nka gardien akawukuramo mu murongo gada sufra, umudefenseur bakuyemo bari igiye kujya mu izamu. Donc ndakubwira nka match ushize ku ikipe nka Gorera ya kabiri yarushije APR umupira, Rayon yayishushije nka chance nk'eshanu ikubita ibindi bitego bibiri. Bivuga ngo icyo nicyo bita mu mupira kuba ikipe iri gukina ikarema. Uzumva abatoza y'Iburayi ntabwo buriya bajya batinda ku kintu cyo kuvuga ngo natsinze cyangwa nanganyije. Ikimuha icyizere ni ukuvuga ngo